aho ngaho imyenda siwose ifate ugende aho uragwa ntabwo mpazi ngewe naho ubujyanye Muhamagara numve ahageze arakamuto nakamishakira kikorera Alô Ugeze he ko nagutegereje umunsi wose tugeze nimugora nakubuza ugeze he oui ariko bake sava mwana tume amutegereze nta kibazo sava ibyondo ndagomba kumeza amafaranga ye nasigarana ya moto ibyondo nta kibazo munsi ibyondo shiraho ubona abanguke amafaranga sikariho amafaranga ye rwose nta kibazo aho kameze n'isomera akantu kanjye ariko nanjye ndamwemeza turyo yihaye amafaranga arahari kana nayicayeho none kugira yita umunsi wose ntegereje ngo yaje gusa rero umunsi wose ariko na cya cyana mfitanye nawe bifu cyahasaniye cy'utwe ruri tungisa no munsi y'isafuriya umunsi wose ntegereje isura imbaraje amafaranga yanjye nayo mu bigaraje kamureke gasani nawe tubona ibyo nasize bahari yaje bigura ntabwo byumvikana wasanga nabwo yagiye kumuyobya ntabwo bishoboka cyangwa kimbwa ntavuye mu cyaro gisa nabi yagisirimukije none dore mbwegishyira sheyanyisina naraza simbere ariko mvuze ntegereje waraje ngo ndaje uyu mugore nawe kuri MTN ntabwo mukunda ni kompositeri imbere yari gucamo ntabwo mwumvikana bishoboka ko ari amarevisi ya MTN ariko byose byaterwa na Hasani mbere yuko ataranyibwirwa umugore n'undi ngera avuze kandi
ukuntu nabyo kubwira ko muri ibyo birakomeza kubera umwana hanze ibibazo bigaragara ko nasumbereye muri amashitani bamwirukana mu ijoro kure naho ibibazo bije n'umuntu arananuka biragukingira Salama bro. Garafuri nasi kubona warakabya atawe neki. ndakara wanyoroheye se Nakora turimo turafikisa ka. niba nawe ibintu nkore Nasi mukore ibiki. ejo bundi uraje mu nzu yanjye uranyibye nsize agakoresho kanjye hano mu nzu mbona agatelefone uragatwara aho nagukuye so hasi nagukuye mu cyaro ururuka n'ubundi ugiye kuzaba inzu mu ndege Nasi brada wanjye kamaze nakubaza. Ukunda kuyamwera ukibagirwa yuko wayamwereye. Ukunda kuyagura ukibagirwa yuko wayaguze iburu. Warangiza ukaza n'ubura ngo ndakwiye. Kubona muresha imitsi yanjye nkankoresha imbaraga zanjye kugira ngo kandi ubundi akenshi na kenshi niyo nkoze ari we ugira ute n'ubundi nyaguhereza nayo ukayajya ukamwanguza yishurira ngo uzagira ute kuko ntabwo yishuritse amafaranga yose nkorera ahubwo yashira kuko ari n'umushinga amafaranga aba ari ayanjye mba mfite imibare yanjye warangizaho ukaza kunyinjira muri gahunda ntabwo biri kunezeza cyane kandi aho ubuzima bugukuyemo urabuzi nawe kuba warabaye mu buzima bwawe nk'umuvandimwe ni ngombwa kugira ubicurire burada wanjye wajya uramenya uwo uri wese ukamenya ati navuye hano ni iki none turimo turapfike azi inkweto ubwo njye nari mfite n'icyana cyagize ku nsura nari kugira ngo oya kukizana hano iwanjye ntabwo birashoboka ahubwo ikiza utuntu twawe uretse mbere umuvandimwe turimo turapfike nzi ko agiye kuntiza agahita ubase wenda mwimenera urwana none ndebera gusa kugira abavandimwe ngaho nyine si wowe kwemeza ufate ugende aho uragwa ntabwo mpazi ngewe ubujyanye reba ukuntu waje usa nk'umusisafuriya ntabwo uri kubyibuka aho wagira ngo wisiga kanta none dore umusatsi ukwereyeho ntuheruka gusokoza reba ukuntu wambaye imyenda yagucikiyeho fata iyi myenda yawe ugende ariko se bro kamanzi nakubaza bigeretseho noneho naho ngaho no kunkura ukafata n'imyenda yanjye warangiza ukanayinjugunya mu mazi nk'abantu b'abagabo umuvandimwe noneho turavukana birenze shiro n'agasuzuguro kubera abakobwa turi gupfa abakobwa niba wari ufite mapu y'umwana akaba yanze kuza kugusura mbizina ntabwo uriya watekereje ko nawe ari njye wari wagiye kumutereta wajya uraba umuntu w'umugabo ukareka kujya wiga umuntu w'inanga ko hano niba warageze mu mujyi ko waje gutura inyuma y'umujyi ugiye twaba ufite amafaranga umva asa n'izo umva ikintu turi gupfa wowe kuva wavuka kugeza kino gihe ntabwo uzi kwimenya kandi icyo kintu kuva twabana twangira uti urakizi sinkunda umuntu ugira amaringo mbanganye umuntu uzi guca inyuma y'undi ibaze niba umwana ari uwanjye si n'uwanjye nawe ugira ashaka uwawe turi kumvikana kandi ibyo mubyiteho iyo ni imyenda yawe sinzi niba hari ikindi cyawe mfite ntacyo urimo urambwira ngo ntacyo tuvuga ko nazanye imyenda ibiri mu mujyi ubu nazanye imyenda ibiri mu mujyi imyenda yanjye wasanga waranayigurishije ukajya kuyinywa ibitabi cyangwa ukajya kuyinywera inzoga iyi ni imyenda bavuga ngo ni imyenda ukaze nkuzanire bazadeye ko nta kindi kintu cyawe nibagiwe kugira umuvandimwe nguyu nguyu tudahuza nta kindi si ibintu ahubwo si idapanze siyange sigiye kuhana kugira umuvandimwe nkawe my friend byatwa umuntu akagira akabana n'ikidodoki mu nzu bikarutwa kuko my friend bikuba ese basi kamanzi nakubaza iki gikapu si cyawe niba ngo nitike nsubiza mu rugo nitike nsubiza mu rugo nitike si ngende farije nitike nsubiza mu rugo mu mafaranga yanjye yose nagiye nkorera nitike nsubiza mu rugo kaza cekinga niyo byabise gisigaye yacitse ndari kuzanira uri kwirwa n'itutumba amafaranga y'iri byo n'amafaranga yanjye we dore icupa ryanjye noneho mana yanjye
Kuitaki mimi muri cyacu bana nisingize tera yo ntabwo yitwa imyenda y'imfitira uzi ko yitwaye nayo cyane mu gisambo kuri mu gisa zamagabo. Oui, professeur. Cyane kitwa Sanura kizi kikibandi gifite urusatsi rubi. Uzi ikintu kinkoreye? Genda igishakisha ikiza ni umutwe ndi gushaka n'amaguru nshaka yasigaye. Ya. Ngira. Pastor. Harya ikirara bita Hasani zose mukizi? Ndagishaka mu kanya gato. Kandi hajye umenya amasura yanyu. Isa.